Amahoro y'Imana abane namwe. Nkuko duhora tubibabwira, umurage w'u Rwanda ni mugari cyane kandi twiyemeje kubacukumburira aho uri hose. Niyo mpamvu ku Rwiriza TV dufite urubuga rwa Gutembereza u Rwanda, tukabatembereza mu turere twose tw'u Rwanda. Umurenge ku wundi, akagari ku kandi. Nyanza y'Abadahigwa ni kamwe mu turere tubitse umurage n'umuco w'amateka byacu bihanitse cyane, harimo n'imirwa ikomeye y'abami bacu abo hambere n'abavuba ahangaha. Nyanza ifite ku mukingo na mwana abiri ariyo mukingo ukingira u Rwanda, harimo Gakenyeri mu Rukari, Imwima na Musherarungu no mu nkengero zaho, Nyamagana no kubigega, reka tukuririmbe mu Butansinda bwa Kigoma na Muyange, Kaganza ka Muganza no mu nkengero zaho, Cyotamakara cya Buhanga, Mututu w'Abarima, Buhoro na Kigabiro, Buhara nk'akara havugwa muri Yananga ya Nyamutegera kazaza ejo, n'ahandi n'ahandi hose tukazagenda tuhababwira uko iminsi ihita indi gataha. Muri aka kanya rero, Urwiriza TV tugiye kubabwira kuri umwe mu mirwa y'abami ikomeye cyane yo muri Nyanza y'Abadahigwa, ahitwa Ihoro na Kigabiro, kaba ari umwe mu mirwa ikomeye cyane ya Yuhi Gahindiro n'imbangikane yayo Buhara nk'akara kwa Mashira ya Nkuba ya Sabugabo, hamwe havuga abagabo hatavuga umugabo umwe, hamwe bakwinda bagakwerera indi, n'ahandi hose ho muri Nyanza y'Abadahigwa hakazakurikiraho. Ikaze Ihoro na Kigabiro kwa Yuhi Gahindiro. Nyine yari Kigabiro baza kwita Kigarama. Nuba nk'abantu bakuru barayizi itwa Kigarama. Ariko babo batoye bazi Kigarama. Twebwe tuzi Kigarama kubera ko kera bayita Kigabiro. Noneho rero ubwo iyo bavuze ko ari Kigabiro ubwo nta kimwe bivuze ubwo ngubwo. Ibihoro na Kigabiro ni mu karere ka Nyanza nyine. Kera hambere mu gihe cy'ubutegetsi bw'abakoloni hahoze ari muri Shefuri ya Mayaga, hagatwarwa n'umutware cyangwa se shefu wa Mayaga witwaga Obaridi Kimonyo, wa Munyampundu wa Nyanzunga ya Kanuma ka Rugangura rwa Rutanabahizi rwa Nyamunuma, akaba umunyiginya wo mu nzu y'abene Munyiga bo kwa Munyiga wa Ndoba ya Ndahiro Ruyange umwami wa Rubanda. Mu gihe cy'amakomine iyo kuri Repubulika ya Kabiri, hariya Ihoro na Kigabiro hari muri komine ya Kigoma, prefekture ya Gitarama, naho ubu ni mu karere ka Nyanza y'Abadahigwa nyine, umurenge wa Kigoma, akagari ka Murinje. Iyo ujyayo ukatira hitwa ku gasoro ka Nyanza, ugakomeza werekeza ku murenge wa Muyira, ugakatira muri centre yo mu gati, ukaba ureba nyine Ibuhoro na Buhara nk'akara hakurya yawe. Kurikira rero ibya Buhoro na Kigabiro kwa Yuhi Gahindiro n'ibya Buhara nk'akara kwa Mashira ya Nkuba ya Sabugabo, umuhinza wo mu Nduga ngari. Buhoro na Kigabiro kwa Yuhi Gahindiro. Buhoro na Kigabiro ni mu kagari ka Murinja, umurenge wa Kigoma, akarere ka Nyanza. Niwo murwa ukomeye kurusha iyindi wa Yuhi Gahindiro. Abazirikanye b'amateka baho barabizi rwose, barabizi byose, mvu ko babisobanura. Nuba nk'abantu bakuru barayizi itwa Kigabiro. Ariko babo batoye bazi Kigarama. Twebwe tuzi Kigarama kubera ko kera bayitaga Kigabiro. N'ubundi bamwe abakuru baracyahita mu Kigabiro. Hanyuma rero uko amateka burya rimwe na rimwe hari igihe avuguruzanya ukuntu, ariko ingingo nyamakuru burya ibirimo icy'ingenzi tumenya ni uko uko umugezi wacu kayigamba bivuga n'uko umukecuru abivuga n'uko n'abandi basaza babimbwiye byibura iyi misozi uko ari ibintu. Icyo wenda tutarashobora
gusobanura neza niba yarabanje hano akajya hano cyangwa niba yarabanje hano akajya hano yabanje hano nyuma ajya hariya ajya mu kigali ni mu kigali rero mu kigali ashyira urugo rwitwa Nanga Gahoro ahunze n'umugore umugore yararara mbese ko yari umugore we n'ubundi agiye gutura hariya n'ubundi ntiyabonye nta mugore wongeye kubona yabaye mbese yari afite umukomerezi nk'uko ubona abantu b'amasikoti akagira umuntu wo kuntuza ku muryango yego ya amanye babandi ariko bakaza nabo uwukumira nyine akaza akamuha umwanya cyashimira cyane cyane muzehe kayigamba na mugenzi no mu kecuru twaganiraga ariko nkuko nyine amateka ari ukuganira amateka abantu barayaganiraga mu nzira aho bahuriye mu bitaramo n'ahandi henshi natwe ubu nk'aho dutaramye ariko rero uyu murwa agahindura kuko nyine nkuko abantu twagiye tugana kenshi ba muzehe Gonzague n'abavandimwe bacu turi kumwe batubwiye cyane nyine iby'uyu murwa agahindura wa hano buhoro n'uwa Kigabiro ariko uyu somo rwo nyine gahindura afite ibigahindura agize imirwa myinshi nkuko n'abami bacu benshi babigenzaga nkuko n'abami muri rusange babigenzaga uyu rero uyu mu mirwa navuga isa naho yaje nyuma ariko ukaba ari umwe mu mirwa yari ikomeye cyane rero yagize umurwa ahantu twe giti bikona rukambura agira umurwa rubona rwa Gihara agira umurwa ku Kamonyi agira umurwa ku Muremura Ngoma na Mataba ahavuye nibwo yaje kubaka umurwa hano rero uri mu mirwa ye rero ya vuba ariko kandi ukaba umirwa ukomeye cyane kuko uwo wa Muremura Ngoma na Mataba n'uyu nguyu wa Buhoro na Kigabiro niyo mirwa yari ikomeye ndetse ni naho usanga abana be bakuru babaye cyane bakahakurira bakamenyekana Rwogera banamusimbuye ku ngoma ndetse na Nkoronko na mushiki wabo Shongoka ubwo ni wako cyane cyane bakuriye ku Muremura Ngoma na Mataba aho yimukiye hano nabwo barimukana nanone kandi ikindi gikuru cyane cy'aka gace turimo aha ngaha ni uko hano hasi mwabonye ku kagari hari hafi y'akagari hari hitwe Murinja niho umuhungu we Rwogera wamusimbuye ku ngoma niho yimikiwe ahita afata ibibwami rya Mutara Rwogera ngo rero byumvikana ko ahantu kuko ni ahantu hafite amateka akomeye cyane y'ingoma ebyiri zikurikirana ingoma y'ibigahindura niyo muhungu w'Umutara Rwogera kandi n'abami bakomeye nako abatware bakomeye cyane twagiye tuvuga Rwanyonga rwa Mugabo bwa mbere bari batuye mu nkengero hakurya aho ngaho barwajwe Mutimbo batweretse ari Nyamahuru ngo kera yahoze yitwa Nyamata ubwo hari impamvu byabaye gutyo n'abandi batandukanye kuba rero harabaye abami bakomeye tuzi ubwo biba bivuze ko habaye n'abatware batwara imitwe y'ingabo barwanyonga rwa Mugabo mbere nyine bari abatware bankusi umuhungu agahindura ari umutware bose barahabaye abiru bakomeye abiru b'ingoma bo kuri icyo gihe nyine barahabaye birumvikana ko bagomba kuba hafi y'ibwami n'abandi bantu bakomeye b'ibwami ubwo rero tugira amahirwe cyane kubona tukibona ikimenyetso gikomeye cyane cy'uyu murwa wa Yuhi Gahindura tukaba dushima n'abantu b'ino tutabura kumubashima jero rwose ko bubashyiye amateka yaho ndetse no hakurya hariya tugiye kujya twabonye ko ikimenyetso cyaho nubwo gitangiye gusaza ariko byibura ntabagikubagamije kandi rwose kuri ubundi urabona ikigabiro kiri hagati y'imyaka hano hari ibigori hari imyumbati hari n'ibishyimbo mubigenza gute kugira ngo imyaka mubane nacyo ntawe ugisagariye ibanga ryanyumwe ni irihe ko hari abandi kuko hari aho dusanga baratinyuka kubyubaho we ibanga dufitanye n'iki kigabiro ni amateka n'amateka ntabwo dushobora gutuma hari n'umuntu ugihungabanya nk'uko mubibona n'ubwo imyaka igikikije ariko ntawacyakora haba mu mizi haba no kugitema uko biboneye twubaha amateka y'igihugu cyacu nibyo rwose bigaragara ko kirakura rwose kigasaza kikisazura ubanza n'inka zitaryara amabi abahande bajya babikonda bakabihene ni oya twebwe tuzi ko ari inshingano kubaha amateka y'igihugu
urabona nkamwe ntabwo twari tubazimuje muyabaririza hari nabandi bajya baza ku rundi ruhande ariko dukeneye ko natwe nabana tuzabyara nabo tuzasiga nabo bazasigara bamenya amateka y'igihugu cyacu kwera kandi twibaza ko bitazanarangiza ha twibaza ko igihe kandi kizagira byanze bikunze igihe ho bene ahantu hazaba hatagiye guhabwa agaciro hakabyara umusaruro hakagira gute burya n'abahatuye bazazamukiramo kandi hari igihe hazatangira ishoramari rishingiye ku bukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka byanze bikunze hahita hazamuka none se kukiruka ari se mu rukari nturi ko hatumye Nyanza hazamuka n'ahandi henshi tubona igihe kirageye ibintu byose bigiriye icyabyo ubureyi n'intangiriro uri umusingi turo twubaka yari igihe inzu ishingiye kuri uwo musingi izuzu Shaka ibyiza bya mubyayi n'agakikira Igahindiro wabuhoro na Kigabiro wasize imvugo nyinshi zo mu rwego rw'ubuvanganzo bw'insigamigani akaba nk'iyitwa ngo yazize agatanda abazimu yabuze intama n'ibyuma bizamukoza ibara yaguye mu matsa bari babajije inka yo guha abato yo kurya noneho rero baza kubigira ubwiru barasigana basiganye barangwa bati umunsi haratsa rwanda iyo namwiratsa rero baza kubacira amarenga ko afite ikimasa cy'imfi zigiteye amahembe iyo namutse asanga bamutanze bacaga amarenga ko ari wiyifite ko ari wiyifite iyo namutse rero amaze kwatsa n'imyotsi n'iki ati n'ahandi nguye nguye mu matsa noneho ni nk'aho yavuze ati nguye mu kagamba izo zose zikaba zifitanye isano na Rugaju rwa Mutimbo n'izindi kandi tukanazisanga mu bitabo binyuranye by'ibirari by'insigamigani by'umwihariko yazize agatanda abazimu abavuga nyine Rugaju rwa Mutimbo kenshi mu ruhererekane rw'amateka iyo uvuze Yuhi Gahindiro benshi bahita batekereza Rugaju rwa Mutimbo kandi nanone wavuga Rugaju rwa Mutimbo benshi bagahita bumva Yuhi Gahindiro bari baturanye rero Yuhi Gahindiro agatura handi Buhoro na Kigabiro naho Rugaju rwa Mutimbo agatura hariya hakurya Nyamata ariyo yaje kuba Nyamahuru muri make umutware Rugaju rwa Mutimbo wari umutoni n'umunyabubasha bwose ku ngoma ya Gahindiro yaje kwangana cyane n'uwitwa Ndamutsa wa Mitunga bituma igihugu cyose cyadukama amacakubiri kugeza no mu miryango y'ibwami bamwe begamiye kuri Ndamutsa abandi begamiye kuri Rugaju hanyuma umwami Yuhi Gahindiro amaze kubona ko aba bantu batazabangikana mu gihugu atanga Ndamutsa arapfa nyamara yari yararahiriye umukecuru Mitunga nyina wa Ndamutsa ko atazahemukira Ndamutsa ndetse ko atazamutanga Ndamutsa amaze gupfa rero umuzimu we watangiye gutera Yuhi Gahindiro araberana bikomeye cyane ndetse araremba rwose hanyuma bamushakira amasubyo n'Imana yo gutsinda umuzimu wa Ndamutsa Rugaju rwa Mutimbo yari atuye hariya hakurya Inyamata hanyuma aza gusura sebuja Yuhi Gahindiro igihe rero yaramuherekeje babona ibisiga byari byariye ku nyama za Yamana maze Rugaju yoshya Yuhi Gahindiro ngo babirase kandi ari byo umuzimu wa Ndamutsa yari yakukiyemo ku muzimu wa Ndamutsa yongera kuzura umugara Yuhi Gahindiro yaje guhitanwa n'indwara idasobanutse maze rubanda bemeza ko Yuhi Gahindiro azize umuzimu wa Ndamutsa yahemukiye kandi bemeza ko byose byatewe na Rugaju rwa Mutimbo wamwoheje kurasa ibisiga siga byagurukanaga ibirapfarapfa by'Imana Yuhi Gahindiro Yuhi Gahindiro atanga ari umugabo w'igikwerere ariko ukiri mutoya noneho yarakiri muto rwose yakiri umuso nuko yuko yari yarashaka yari yarashatse yari afite abana n'abagore ariko yarakiri mutoya ntabwo ari yari umugabo w'igikwerere yari umugabo w'igikwerere Inkuru yaje kuba kimomo ndetse kwira mu gihugu hose ko umwami Yuhi Gahindiro azize amoshya ya Rugaju rwa Mutimbo ari byo byatumye mu rwimo rw'ingoma ya Mutara Rwogera wamusimbuye ku ngoma yaragombaga gutanga Rugaju rwa Mutimbo agakurikira sebuja Yuhi Gahindiro Rugaju rwa Mutimbo nawe aratangwa maze arapfa rubanda bati yazize agatanda abazimu kuko nawe yazize umuzimu wa Ndamutsa kimwe na Yuhi Gahindiro ndetse kuva ubwo hariya Inyamata kwa Rugaju rwa Mutimbo hatangira kwitwa Inyamahuru byo gutesha agaciro nyine umusozi wa Rugaju rwa Mutimbo nk'uko basaza bivuga Inyamata ahahoze ari Inyamata hahinduka Inyamahuru na magingo ya niko hakitwa turacyari Buhoro na Kigabiro ku murwayi Gahindiro umwe mu hantu ndangamateka ho muri Nyanza y'Abadahigwa
horo na kigabiro hakwiye kuzirikanwa rwose kuko no mu rwego rw'amateka y'imitwe y'ingabo hariya niho hareme imitwe ye y'ingabo nubwo atareme myinshi cyane ku ngoma ye cyane cyane ko atari umwami w'intambara ahubwo ari umwami w'umuriro umutwe w'ingabo w'abashakamba wahoze witwa badahindwa niho waremewe ndetse n'inka zawo z'umuhozi uruyange n'ingeyo nazo niho zaremewe intaganzwa n'ubuyenzi niho zaremewe kimwe n'umutwe w'ingabo w'abazimya n'indi mitwe mitoya nk'abanyarwenzo abanyabinanira abanyaruhitambazi abanyampundu abanyazogeye abanyamikara abanyekunge abanyabushobora abanyaburirima abanyagihima abanyabitare abanyarwanamiza abanyakaganda kishya abanyamiseke abanyamweru abanyangoma abanyamikara y'amahame abanyabishongore n'abanyamirama muri rusange benshi muri bene bigahindiro bavukiye hano ihoro na kigabiro naho bavutse mbere y'uko hatura barakuriye abakomoka kuri Yuhi Gahindiro bitwa Bahindiro ariko bakaba batandukanye n'abene Gahindiro kuko abene Gahindiro bo bakomoka kuri Gahindiro ka Mibambwe ndavuga umwami Mibambwe wa mbere Sekarongoro Mutabazi umwami wa Rwanda uwo Gahindiro akaba ari umwe uvugwa mu nkuru ya Bwiza bwa Mashira Ndashira Ndongora akaba kandi ari umwe wari wariyise Semutakirwa Semutambanashaka abene Gahindiro rero ni abakera cyane kurusha Abahindiro bo kwa Yuhi Gahindiro abingenzi bamenye muri abo Bahindiro bakomoka kuri Yuhi Gahindiro barimo Rwogera wanamusimbuye ku ngoma agafata rya Mutara Rwogera umwami wa Rubanda abandi rero nabo bavuka kuri Yuhi Gahindiro bakabamo Nkoronko bakabamo Nyirindekwe bakabamo Nkusi Rubega Rwanyanya Rwayega Rwabika Nyabigondo Umutijima Nyamashara Bamburamanzi Mashaza n'abandi benshi umuryango mugari w'Abahindiro naho ngaho ukomoka ariko nyine yabyaye n'abakobwa banyuranye harimo nka Shunguka Urujeni n'abandi gusa hari na benshi mu miryango yo kwa Yuhi Gahindiro yagiye yiyitirira atari uko arabe bwite mu rwego rwo kubazamura kandi ni byiza abo nabo bakitwa Abahindiro ariko mu by'ukuri atarabe nyirizina bikaba ari na bimwe mu bituma Abahindiro ari umuryango munini cyane murage w'umuco n'amateka muri Nyanza y'Abadahigwa rero ni mugari cyane kiranye kandi ko hariya muri Nyanza hahoze ari mu ngoma y'Induga ngari y'Ababanda Nyanza yatuwemo umuhinza waho ukomeye cyane uzwi mu mvugo za rubanda ubu ni Mashira ya Nkuba ya Sabugabo umwami w'Induga ngari y'Ababanda hakurya ya Buhoro na Kigabiro habaga umurwa ukomeye cyane iyo ni Buhara Nkakara yatuye Buhara Nkakara mbere yuko higarurirwa na Mibambwe Sekarongoro Mutabazi umwami wa Rubanda harebe uhitegereze rwose aha ni ahandi havuga abagabo batavuga umugabo umwe ni ahandi Nyamutegera akazaza ejo yagiye gukwinda agakwerera indi Urwanda dufite ubu ngubu kera ntirwari igihugu kimeze ku gitugwanda Urwanda rwatageraga ku gatoya gatangira ahantu bita Igasabo noneho nuva ko ahandi hasigaye hose hari ibihugu bitandukanye iki nacyo cyari igihugu rero cy'Induga ngari y'Ababanda kuko cyari kiyemo Ababanda benshi kigategekwa n'umuhinza w'umubanda ari we Mashira Nkuba ya Sabugabo nuva ko Mashira rero niwe muhinza waho wa nyuma yasimbuye se witwaga Nkuba Nkuba niwe wasimbura se witwaga Sabugabo Sabugabo rero niwe muhinza twibuka wa tuzi mu izina byibuka asimbuka n'umuhango w'Nkuba n'umasimbuka na Mashira Mashira niwe mwami wa nyuma niwe muhinza wa nyuma hano mu Nduga akaba yaratsinzwe n'umwami noneho w'i Rwanda witwa Mibambwe Sekarongo ubwo rero niho amateka ya Mashira ya Nkuba ya Sabugabo arangira muri aka gace ngaho nimutubwire rero hano ubundi habaga iki hano kwa Mashira ya Nkuba ya Sabugabo ibyo byose byo turabyumvikana kuko arimo kwa Mashira ya Nkuba ya Sabugabo aha rero Sekarongo n'abasaza n'abo ba Thomas n'abakecuru ba Miriam bakavuga ngo iki hepfa ya Miriam ariko mwigeze kumbwira ahantu ngo hari hazungu ngo kwa nyuma urugo aho
hose nuko bahahinze se ni haru rugo gusa harahinze ubakunye ikintu bigenge bimigeyo bimigeyo ariko nyuma haraha kuburyo kuburyo rwagaragaraga aho rwanyuraga hari umugeyo dawe umugeyo umwaka hama se inzoka bavuga angaha hahoze habungwa inzoka ubwo ari umuzi akimara kwava kundi niko makabanye nakomeriyana inzoka ngo yaje kugenda ngiregera giragenda iyo yashokaga mu rwamu muzano hepfo bavuga batubwira yuko inka zahitaga ziruka zikava mu nzira y'abimapitse ikashoka inka zarakokaga iyo nzoka se warayibona inzoka jyewe narayibone se urwenya narayiboneye iramankangana jyewe ndagaruka hakiri kare itaraza jye ntagirika ikasimuka oya ntihaba kuzuba iza kuyoteraga zuba ni bo abantu bino bose barabizi barabizi kandi bazi ko ari kwamashije ushobora kwihitaho gutya bari mashuri gihari bana baramutse kugira ngo kureba gukikira ngo tubone ikintu cyo gashoto na cyane cyane kanaka shoto niyo ngiye ngo amese kugira ngo tinshara muri aka gace bavuga ko yabaga nk'icyare yabaga yabaga hano muri bo haramata hano neza ndavuga hano muri impinga nyine hano rwose hano duhaka kuko kuko hahoze hahoze makaro akariba kahoze nyine hahoze rwose musuke Muri makeya ibya buhoro na kigabiro ni ibi ngibi ubutaha tukazabatembereza ikaganza ka muganza intwari bahamye ya ngoha ya nisakura bamuteje inkazana niyo abaswa ihuriro ni ihuriro rero ubutaha tuzahura ikaganza ka muganza ahandi na wazakurikiraho mugire amahoro y'Imana maze twishyukane mu Rwanda Terror, those is the right time.